makuru y'iminsi mwiza ko wabuze ariko mburane ari njye waje kugusura ariko tawune ubu ni njye wabuze cyangwa niwe wabuze uyu munsi nakubonye ariko maze igihe kinini nakubuze warambuze naje rero nanjye nizanye kaze rero mu rugo nahundi nanezerewe kuba wafashe umwanya wawe ukaza kundeba mu rugo hari hamaze igihe kinini twaraburanye byanejeje cyane none se akazi kakwicagate wa mukobwa yagiye he wagukoreraga umukoze naramwirukanye kuko yaramaze kukurama kukunama ni iki ni ukurengwa erega hari igihe abakozi bagera mu rugo bakagusesagura yasesaguza umutungo wanjye icyo mwana we kirandangije umukozi uhora umbene ibiryo buri munsi njyewe sinamushobora umukozi nk'uwo ibiryo byahoraga amina buri munsi buri munsi ibaze nawe ibiryo ukuntu bihenda none siko wakoze ibyo barabuze ndabizi nta wundi se urashaka nta wundi ndabona rwose ahubwo niba ufite nawe wamundangira rwose ndamukeneye byihuse ariko umukozi w'imico myiza njye uramenye nta muntu ugishakira umukozi kuri iki gihe ibintu byarakomeye ubu buri wese ni ukwirwariza ariko mwikura inshuti yanjye nta nshuti ku mukozi wumva twumvikare si nicyo cyanzinduye nta nshuti ku mukozi nundi nagiraga ngo nkumve hari uwo ntegereze wavaga uzava mu cyaro ngo wanyumvaga ngaho gumana uwo ngo wanyumvaga ndumiwe koko ariko mwe kuki wumiwe wumijwe ni iki ni uko umbwiye ngo wanyumvaga nakumvaga kubera ko hari uwo ntegereje tegereze uwo nanjye nakubwiye ngo tegereze uwo ari kuri kugamba guco cyangwa kugira ngo ndumenye cyane ari lisansi yawe nakoresheje ntabwo wanwaye nk'igare iyi moto nta lisansi ngo iyi moto yigeze ihuma wumva kataguma nje nguha igihumbi cyanje wanwaye nk'igare ishyura amafaranga yanjye wa reka kuzana iby'imitwe moto yawe si yigeze ihuma hari lisansi yawe nakoresheje iyi moto ntabwo ari igare nishyura amafaranga yanjye nishyura amafaranga yanjye cyangwa uri kugira ngo ndumenye cyane nyabaye ko ikigare mutera amafaranga yanjye cyangwa kuri mukanda nta mafaranga yanjye kigare muteraga kado nje yo neze moto mba cyakumva n'umunyenga wampaye amafaranga yanjye mutera bahanga aho byose ndabikwaka mbese ni ukumbe ni amadorobi amafaranga yanjye byose ndabijyana hereza amafaranga yanjye hereza ntabwo mugiye abateka mutwe iyi ni moto ntabwo ari gare hereza amafaranga yanjye hereza amafaranga akujya hano ni igihumbi ni iki ngiki ndashakaga ngahemo ijana ryanjye naringuha ntariguhaye ntatwaye ijana ryanjye njyewe twavuganaga ndi gushaka akazi ese niho twari turi kuvugana yego ibyo ni ibiki ibi ni ibiki ibi ni ibyenda byawe hari ibyenda byawe kuko nawe ibyenda byawe byashaje ariko nkeneye muri uru rugo rwanjye ibi ni ibyo nkeneye muri uru rugo rwanjye
ntago mbikeneye muri urugo rwanjye ibi byenda byawe reka mbishyire hariya uzabifata ugiye gutaha ndabifata ugiye gutaha uzabifata ugiye gutaha iwanjye simabuje ko harimo imyenda nziza nayo nzaje ndambara mu kazi biriya byenda byawe harimo imbaraga se ninda nzaje ndambara iki nta kintu mbuze muri urugo rwanjye buri kimwe cyose uzagisanga mu cyumba cyawe uzajya uraramo wabyumvishe wabyumvishe nabyumvishe twahurikira njye gukwereka uko uzagira siga ubwo bucafu bw'inkweto hanze Ivan Karame mama Sobundo businchere we babitegure bahama hebindi Komo mushi baracyaka bacyaka byiza nuko bafataga ibisahani binini bagashira utuntu duke Ah ibintu babaga babikoze mukira nako nzasubira mu cyaro shahane nzahava narabyibushe kabisa nanjye mfite David binini Ibyo kumaze iki bimaze iki
Zafi namu mwishi na nati mwishi kabisa. Ma chingi vivi mwagati.